Shruti Mukunzi w'agakiza akadomo org n'ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'Imana abane namwe. Muri kumwe na Pastor Desire muri uyu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Nagira ngo dusenge hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu, ngushimiye ubuntu duhaye bwo kumva ijambo ryawe. Ndasenze kugira ngo ubane natwe uduhe ibihe byiza mu izina rya Yesu. Amen. Nongeye kubaha ikaze muri iki cyumweru cya Pasika. Tugiye kurebera hamwe imibabaro Yesu yanyuzemo kugira ngo agere ku kuducungura ku musaraba, kandi imibabaro ye idufasha kwihanganira ibyo tunyuramo kuko ari icyitegererezo cyacu. Bibiliya tubwiye ngo ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe abasha gutabara abageragezwa bose. Muri iyi nyigisho yo turarebera hamwe icyumweru cy'imibabaro ya Yesu kugira ngo agere ku kuducungura. Reka duhere ku wa gatanu. Yesu yageze i Betaniya ku munsi iminsi itandatu imbere y'uko Pasika iba. Yahageze ku wa gatanu, hanyuma yagira ngo amarane igihe n'inshuti ze harimo Mariya, Marita na Lazaro wari umuryango mwiza. Hano nagira ngo dufatanye gutekereza, ese turi inshuti za Yesu ku kigero yakwishimira kuba ari hategurira urupfu rwe? Turi inshuti za Yesu umuryango wubatse neza ku kigero yakwishimira kugumana natwe akaba ari hasoreza urugendo rw'ubuzima? Muri iki gihe tumaze igihe tudafite aho gusengera, insengero zikinze hafi ku isi yose, ariko ntekereza ko Imana yagira ngo itwereke ko rimwe na rimwe hari igihe ducurika ibintu, duhora turi duhugiye mu mirimo y'Imana itandukanye. Nabyo ni byiza, ariko buriya umurimo w'Imana utangirira mu mutima w'umuntu, ugakomereza mu rugo, ukazabona gukomereza mu rusengero n'ahandi. Hari igihe dusiga mu ngo zacu byubatse nabi, hanyuma tukajya kuramira umurimo wo mu rusengero, kandi mu by'ukuri abana baratubuze cyangwa se abo tubana bataduheruka. Mu by'ukuri Yesu yabana n'uyu muryango mu buryo bw'ubushuti, kandi bari inshuti ze magara. Hanyuma uyu munsi ku wa gatanu, igihe Yesu yari akiri i Betaniya kwa Mariya, Mariya akoze ikintu kidasanzwe. Yamusize amavuta y'igiciro cyinshi nk'igikorwa cyo kwicisha bugufi. Ariko nanone muribuka ko aba bigishwa barakaye bakavuga ngo aya mavuta yari kuzagurwa amafaranga menshi, ariko aya mavuta yategura gupfa no kuzuka. Murabizi ko Yesu yitwa uwasizwe, yagomba gusigwa rero nk'uko Bibiliya ibivuga. Hanyuma ku munsi wa gatandatu wari umunsi w'isabato cyangwa se w'ikiruhuko mu buryo bwa Kiyuda, Yesu yizihije isabato mu muco wa Kiyuda. Nagira ngo mbibutse ko Yesu nta kintu, ntabwo yari umunyedini, ariko nta kintu yapfaga n'idini. Yubahirizaga imihango isanzwe. Nagira ngo ngusabe hano uzaba umwana w'Imana we kuba umunyedini, kuko idini ntiritanga ubugingo, Yesu niwe utanga ubugingo wenyine. Yesu yubahirije ikiruhuko mu muco wa Kiyuda, yubahiriza isabato. Hanyuma ku cumweru Yesu yagiye i Yerusalemu ahetswe n'indogobe. Bawita umunsi wa mbere w'icumweru, bisohoza ubuhanuzi buri muri Zakariya icyenda umurongo w'icyenda. Ikivunge cy'abantu cyaramwakiriye, bamwakiriza amagambo ari muri Zaburi 118 umurongo wa 25 na 26, havuga ngo Hoziyana hashimuje mu izina ry'Uwiteka. Hanyuma bimuhesha izina ry'ubumesiya nk'uhagarariye Uwiteka, hanyuma cyangwa se nk'umwami w'Abisirayeli yagombaga kuza. Mbibutse ko ibi bwa ruhanuzi busohoye. Hano nagira ngo dutekereze ko abavuze ngo Hoziyana hashimuje mu izina ry'Uwiteka, nyuma y'icumweru kimwe bahinduye ururimi baravuga ngo nabambwe amaraso yazatubeho n'abana bacu. Nagira ngo nkwibutse ko abantu nibagukomera mu mashi bakakubwira Hoziyana, uzatekereze ko nyuma y'iminsi bashobora guhindura ururimi bitewe n'igihe urimo. Iyo umuntu ari mu gihe cyo gukomerwa mu mashi biba ari byiza, hari igihe atibuka ko ururimi rushobora guhinduka. Nagira ngo nkwibutse ko abavuze Hoziyana aribo bavuze ngo nabambwe. Hanyuma ibi byose Yesu yabinyuzemo kugira ngo imibabaro ye izaduhe kugira amahoro n'ibyishimo, kugubwa neza, kandi akaduhumuriza mu makuba yacu kuko nawe yayanyuzemo. Hanyuma ku wa mbere, ubwo mwibuke ko yazaga i Yerusalemu agataha ku nshuti ze muri wa muryango mwiza twavuze haruguru. Ku wa mbere rero Yesu yaje i Yerusalemu
yirukana abacururiza mu rusengero. Icyo gihe cyari igihe gikomeye mu by'ukuri. Yari asenye isoko ry'Abayuda cyangwa se ry'abatambyi bashizeho. Uwo munsi ku wa mbere yirukanye abantu bacururiza mu rusengero mu gice cy'abanyamahanga, hari huzuye abacuruzi n'abavunjayi. Mu by'ukuri aba bantu bashaka inyungu z'umurengera, yubika imeza n'ibintu byabo byose bakoresha. Hano Yesu impamvu atihanganiye abantu bacururiza mu rusengero rw'amatafari gusa asanzwe ni uko nyine inzu ya se yari iyo gusengeramo. Ariko hano hari ikindi twakwibaza, niba Yesu atarihanganiye abantu bacururiza mu rusengero rw'amatafari gusa, azihanganira ingeso zibitse mu mitima y'abarokore banze guhindukaho? Kuvunja ni ugufata amafaranga y'ikindi gihugu ukayahindura mu mafaranga y'igihugu cyawe. Hari abantu benshi Satani yavunjiye, abatwara ubukristo abasigira idini, abatwara gusenga abasigira intege nke, abatwara urukundo abasigira urwango, abatwara guhuza umutima abaremamo ibice. Hari igihe umuntu Satani amuvunjira akamutwara icy'agaciro akamusigira ikidafitiye umumaro. Mwibuke ko abashumba benshi bigishije abantu kuza mu rusengero, ariko ntibabigisha ko n'abari urusengero inyuma y'urusengero. Muri iki gihe harimo gukoreshwa urusengero rw'umutima. Sinzi niba twarateguwe ku kigero umuntu yakoresha urusengero rwe rw'umutima kandi ntazagira ikibazo cy'ubukristo mu gihe atagiye mu materaniro, mu gihe ari iwe agakomeza. Ntekereza ko batwigishije kuza mu nsengero, ntibatwigisha ko natwe turi urusengero inyuma y'urusengero. Imbaraga nyinshi twazishize mu nzu z'amatafari kuruta kubaka imitima yacu, kandi ariko rusengero rukuru. Iri soko ryari ryarashinzwe n'abafarisayo n'abatambyi kugira ngo abantu bagurire ibitambo hafi. Iyo ubirebeye inyuma wagira ngo iri soko ni ryiza, ariko harimwo kugira ngo abafarisayo bahinduke abakire. Iyo urebye amadini menshi n'amatorero bakora ibintu biri mu nyungu zabo kuruta ibiri mu nyungu z'ubwami bw'Imana. Hanyuma dukeneye abantu nka Yesu bashobora guca akajagari, bakavuga ukuri nk'uko kuri, abantu bakagaruka mu mwanya wo guseriva ubwami bw'Imana ijana ku ijana, atari gukorera inyungu gusa bituzanira inyungu, ahubwo tukubaka ubwami bw'Imana ijana ku ijana. Hanyuma uyu munsi ku wa mbere ni wo munsi Yesu yavunye igiti cy'umusukoni kuko gitera imbuto. Mwibuke ko yarangije akazi ashonje, yari yiriwe ahanganye asenya ibintu biri mu rusengero, abacuruza mu rusengero abirukana, yari ashonje pe. Hanyuma abona igiti cy'umusukoni atekereza ko cy'umutini, atekereza ko ari bukureho ikintu cyo kurya, asanga ni amababi gusa. Hano nabwo harimo indi nyigisho. Buriya kuririmba ni amababi, kubwiriza ni amababi, kuba pasiteri ni amababi. Hanyuma uwasemuye mu Kinyarwanda yaravuze ngo ntabwo cyari igihe cyawe cyo kwera imbuto. Mu by'ukuri mu kuri kw'iki giti, iyo kizanye amababi azana n'imbuto. Ikintu cyatunguye Yesu ni ukuntu haje amababi gusa ntiyazana n'imbuto. Murabizi ko mu gihe cy'ubukonje neje amababi yose avaho, hanyuma iyo neje irangiye amababi azana n'imbuto. Yesu biramutangaza kugera uyu munsi ukuntu yihuse amababi. Umuntu akihuta akagera muri korale, akaba umushumba, akagira izina rikomeye, agakorera Imana mu rusengero, ariko atagira urukundo, atagira kwihangana, atagira guca bugufi, atagira neza. Mu by'ukuri n'ubu biracamutangaza. Hanyuma batashe Betaniya nanone ku nshuti yabo Mariya na Marita na Lazaro. Hanyuma ku wa kabiri bazindutse bagaruka muri Yerusalemu, banyura kuri cya giti Yesu yarayavumye. Bibiliya ivuga ngo basanga cyumye cyakokotse amababi. Baratangara baravuga ngo dore cya giti wavumye nimugoroba. Hano Yesu yatangiye inyigisho yo kwizera, abwira abigishwa ngo kwizera kwanyu kuramutse kunganye n'akabuto ka sinapi, mushobora kubwira umusozi ukavaho. Hano Yesu yigisha abigishwa ko hari ibintu bimwe na bimwe mu buzima bisaba itegeko ry'umwuka. Umuntu agategeka mu kwizera imisozi ikavaho. Hari imisozi badasengera, hari imisozi itegekwa bitewe n'ubutware bwo mu mwuka ufite n'imbaraga ufite z'ubumana. Izo mbaraga zikazaguhesha gutegeka mu mwuka bigakoreka. Hanyuma uyu munsi imbere ya saa sita Yesu yagiye mu Yerusalemu ajya impaka n'abatambyi n'abafarisayo.
uwo munsi yigishiriza mu migani, yaciye imigani myinshi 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 cyane. Hanyuma ku wa kabiri nyuma saa sita yagiye ku musozi wa Elayono ahateganye na Yerusalemu, bamwereka inyubako y'urusengero aho kugira ngo ayishime wararira. Aravuga ngo: Yerusalemu wica abahanuzi, utera amabuye abagutumweho, nashatse kukubundikira nk'uko inkoko ibundikira abashwi, ntiwabyemera. Niyo mpamvu abanzi bazakurundira amabuye akagusenya, nta buye zasigara rigeretse ku rindi. Hano yahanuye ubuhanuzi bukomeye buri muri Matayo 24, avuga byose uko bizakurikirana kugera ku kuza kwe no kuguca imanza, kugeza tuje kwima ingoma y'imyaka igihumbi. Hano harimo ubuhanuzi bukomeye, ariko ikintu gitangaje, ikintu yagarutseho inshuro nyinshi, yaravuga ngo: mwirinde ubuyobe, mwirinde umusemburo w'abafarisayo. Nagira ngo mbibutse hano ku idini ridatanga ubugingo, Yesu niwe utanga ubugingo wenyine. Hanyuma hano yahanuye ubuhanuzi bukomeye buzaba, nk'uko nabivuze muri Matayo 24. Hano nagira ngo mbibutse ko natwe duhura n'ibidusenya mu buzima bwacu bw'umwuka, amarangamutima no mu buryo bw'umubiri. Abantu bagiye babura ababo, abantu babuze imitungo, babura ibintu byinshi. Ariko nubwo duhura n'ibidusenya, Yesu yapfuye kugira ngo twubakwe. Urupfu rwa Yesu rutugarura agaciro, ruduha umutekano, ruduha kumva ko tugiriwe neza, kuko twibuka urupfu rw'umwami. Hanyuma ku munsi wa gatatu, uyu munsi wari uw'ikiruhuko, Yesu yiriwe Betaniya, nta hantu yagiye. Abanditsi ntibabonye icyo bandika, ariko tugerageje kwinjira mu marangamutima ya Yesu. Muratekereza ko yari amerewe ate? Bwari buca afatwa, yirigwanya umubabaro ku bw'ibyari bigiye kumubaho, kuko yarabirebaga. Yari ameze nk'inka igiye kubyara, yari ameze nk'umuntu yatangiye gufatwa n'ibise ku bantu babyaye mu buryo bwiza. Iyo umuntu wese agiye gupfa ari mukuru, ariyumva, yumva ibigiye kumubaho. Bamwe bararaga bagatanga umurage ku bana, ku muryango wabo. Yesu yiriwe mu rugo uwo munsi, yari yumva ko ibise birimo kumufata, agiye kubyara itorero. Imyiteguro yose yari yarangiye, kuko hari hasigaye umunsi umwe gusa igikorwa kigatangira. Hanyuma imirimo yakoze mu minsi itanu ibanza byari byarakaje abafarisayo n'abatambyi. Hari inama z'akagambane zikogwa ku manywa na nijoro, bifuza ukuntu bamufata. Ibyo bintu byose Yesu yarabyumvaga mu mwuka. Hari igihe umuntu yiyumvamo, akwiyumvamo akaga kari imbere ye, akumva mu kirere cye harafunze, akumva umubabaro atazi impamvu yawo, atapfa kubona ibisobanuro, ariko mu by'ukuri akumva ko mu kirere cye nta mahoro ahari. Umuntu mukuru ariyumva. Nagira ngo mbibutse ko Yesu ntabwo yahigwaga n'abapagani, ahubwo yahigwa n'abanditsi n'abafarisayo n'abatambyi. Buriya guhemukirwa n'abitwa abantu bo mu nzu y'Imana byica kabiri. Nagira ngo nkwibutse ko ni byiza kuba umwana w'Imana, ntuzabe umunyedini, kuko idini ntiritanga ubugingo, Yesu niwe utanga ubugingo wenyine. Nagira ngo mbabwire ko uyu mubabaro wari uremereye. Uyu munsi wa gatatu Yesu yari aremerewe, afite umubabaro urenze uko umuntu yawutekereza. Hanyuma ku munsi wa kane, Yesu yohereje abigishwa i Yerusalemu ngo bategure ibya Pasika. Yahavugiye amagambo akomeye mu cumba cyo hejuru, yenda umutsima arawushimira, avuga ko ari umubiri we. Hanyuma afata igikombe nacyo aragishimira, avuga ko ari amaraso ye, isezerano rishya agiye kuva ku bwa benshi kugira ngo bababarirwe ibyaha. Nagira ngo mbibutse ko amasezerano abiri yaragiye kubisikana. Abantu bari mu isezerano rya kera, agiye kubinjiza mu isezerano rishya ry'amaraso, aho bitasaba igitambo, ahubwo Yesu ari umutambyi akaba n'igitambo. Hano abantu bari bagiye kwinjira muri indi sezerano. Mu cyumba cyo hejuru yahavugiye amagambo akomeye, hanyuma bararirimba barasohoka, yambuka kuri Elayono. Hano bakiri mu cyumba, umutima wa Yuda wuzuyemo Satani. Yaravuze ngo duhurize amaboko ku mbehe, niwe ari bungambanire. Hano njya ntekereza, ni gute Yesu, ubundi Yuda Bibiliya ivuga ko yibaga, niwe yari ashinzwe imari, yari minisitiri w'imari, ariko ngo yaribaga. Naribajije ni izihe mbaraga zatumye Yesu arekera Yuda kuri kese kandi azi ko yiba.
hano mu by'ukuri gukunda impiya kwa Yuda niko Satani yinjiriyemo, arangije ajya kumugambanira kugira ngo bamuhe amafaranga. Ntugire ngo Satani azagutera anyuze kure, azanyura mu cukunda shaki ya ngeso yakunaniye guhindukaho. Waragendanye na Yesu, warabanye nawe, hariya niho azinjirira. Abantu bagira intege nke mu buryo butandukanye, ariko Satani yifashisha icyo wanze guhindukaho. Niyo mpamvu guhinduka kwawe ari cyo kintu cy'ingenzi kuruta imirimo myinshi dukora mu nzu y'Imana. Rimwe na rimwe hari igihe twumva gukorera Imana. Muribuka ko Yesu yigeze kohereza abigishwa kwigisha bagakora ibitangaza, akababwira ati ariko nubwo mwakoze ibitangaza, mwishimire ko amazina yanyu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, kuko mukigenda nabonye Satani agwa ameze nk'umurabyo aracyakora n'abasengeye. Hano Yuda umutima wuzuye Satani, arangije ajya kumugambanira kugira ngo bamuhe amafaranga. Igihe bari bambuka kuwa kane nimugoroba bakajya kurera Yono, yatwaye ajyanye n'abigishwa, ariko ngo bagezeyo barasinzira, ngo basinzirijwe n'umubabaro. Yesu ngo yegere imbere nk'ahategwa ibuye, arapfukama arasenga. Yarasenze kugeza ubwo imitsi iturika, ava amaraso avanze n'amazi. Mwibuke ko Imana ari yamuteye umugongo. Hanyuma nanone hano twibuke ko hano kurera Yono, Satani yazanye igikombe kirimo gukubitwa, kirimo byose ari buhure nabyo, arakimwereka. Aravuga ati ni abantu waje gucungura, kinywereho. Agera igihe abwiza Imana ukuri, aravuga ngo umutima urakunze ariko umubiri ufite intege nke. Aravuga ngo niba bishoboka igikombe kindenze. Mu by'ukuri yabwije Imana ukuri, kuko byari birenze uko umuntu ashobora kubitekereza. Ibaze yikoreye ububi bwose bw'isi, ububi bw'icyaha bukamuzaho. Utekereza ukuntu yari mubi imbere mu maso y'Imana. Ariko ibyo nkwibutse ko yambaye icyaha kugira ngo twebwe tuzababarigwe. Hano nagira ngo nkwibutse ko Yesu ntiyapfuye ngo tujye muri Amerika, ntiyapfuye ngo tujye mu Bushinwa kurangura. Yesu ntiyapfuye ngo twubake amazu, turongorwe. Ibyo ni inyongera, ni impamba yo mu nzira. Nanone impamba y'urugendo ntibikwibagize intego y'urugendo. Yesu yapfuye ngo dukire icyaha kwa Adamu. Yesu yapfuye ngo duhinduke kuri kamere. Abantu benshi babwirijwe ubutumwa bwiza bakira Yesu, ariko urugendo rwo guhinduka ku ngeso bararukwepa, ntibagwemera. Nyamara ukwiye kwicara ukibaza ngo maze imyaka ingahe mu gakiza, maze guhinduka ku ngeso zingahe, hasigaye zingahe. Ingeso wanze guhindukaho niyo Satani azinjiriramo. Niyo mpamvu guhinduka kwawe ni inyungu zawe, ntubikora kubw'impamvu y'uwo ari we wese, ni inyungu zawe. Hanyuma arasenga kugeza ubwo bigeze igihe akabwiza Imana ukuri. Mu ijuru hakozwe ikintu cyiza ngo bamwohereje imbaraga, abamarayika baragwana bamena igikuta kiri hejuru ye, bamuha imbaraga. Arangije ngo arahaguruka abwira abigishwa ngo duhaguruke tugende, numva mbonye imbaraga z'umutima. Ahuye na Yuda arambwira ngo Yuda wica ukora gikore vuba, wibanza kunsoma. Abantu bagira ubujyajya kandi baba mu nzu y'Imana, akakubwira Yesu ashimwe mu mutima kwanga, akanyura hirya akakuvuga, yarangiza akamwahura agaseka igitwenge kitarenga ku munwa. Akaba ari umuntu ushobora kugusebya atakugirira ubuntu, ariko mwahura mwese mugahura mu murimo w'Imana museka. Uwo mwuka ni umwuka wa Yuda, ntabwo ari umwuka yaramuze ngo icyo ukora gikore vuba. Ubu nabwirizaga Isirayeli yonyine, ariko mu kanya ndaba mbonye poromosiyo. Icyo unkorera kiratuma nzamuka mu ntera, mu kanya amavi yose arabapfukama. Icyo ukora gikore vuba. Nagira nkubwire ko ibyo unyuramo nibigire vuba, kuko mu kanya amavi yose azapfukama. Mu kanya amahanga yose azamenya ko Imana igira neza. Ibyo unyuramo ntibikagutere ubwoba, bigamije kukuzanira poromosiyo. Hari indi ntambwe bizakugezaho. Hanyuma uwo mugoroba yarafashwe. Mu by'ukuri Yesu yarababaye. Mwibuke ko Yesu yatwawe mu nkiko eshanu ijoro rimwe. Yafashwe mu buryo butemewe, ariko mwibuke ko bamutwaye kwa Ana, bakamujyana mu rukiko rwa Kiyuda ku mutambyi, kwa Kayafa, bamujyana kwa Pilato, bamujyana kwa Herode, bamugarura kwa Pilato, bamujyana mu izo nkiko zose ijoro rimwe, kandi mu buryo butemewe. Mu by'ukuri Yesu bamufungiye mu mwobo wa metero eshanu ahantu mu rugo rw'umutambyi. Birababaje ko mu kwa Kayafa mu rugo hari gereza, hari ahantu hameze nko kwibagira bicira abantu mu rugo rw'umutambyi.
ahantu batorera amategeko, ahantu umutambyi mukuru. Mu by'ukuri birenze uko ushobora kubitekereza. Kuba Yesu baramufungiye muri uwo mwobo akararanagana bamusukaho amazi, byari bibabaje mu by'ukuri mu rugo rw'umutambyi. Hanyuma iryo joro yahuye n'ibintu bikomeye, yahuye n'ibintu bikomeye: kugambanirwa, gufatwa, kwihakanwa, imanza z'ibinyoma, gukubitwa. Yesu bamukubise inkoni tutazi neza umubare, ariko umubiri we wahindutse inyama, nk'uko byari byarahanuwe ko umubiri we bazawushenjagura. Yesu yabaye bamuhinduye urw'amenyo. Hanyuma ku wa gatanu bamutegetse kwikorera umusaraba upima hafi ibiro ijana. Yesu yaravunitse mu by'ukuri. Bafashe ikamba ry'amahwa baryinjiza mu mutwe, arinjira ata ubwenge. Kugera inyabihanga mu by'ukuri byari bibabaje, bamubamba hagati y'ibisambo bibiri. Wibuke ko ari mu nzira agenda, byageze igihe akananirwa kwikorera umusaraba akawugwana inshuro eshatu zose, kugeza ubwo bafashe Simoni wa Arimataya akamwikoreza umusaraba. Nagira ngo ngusabe, nubona umuntu yabambwe uzamufashe kwikorera umusaraba. Si wowe uzawubambwaho, ariko byibuze umufashe kwikorera umusaraba. Tujye dufasha abantu mu mibabaro yabo. Wibuke ko nawe akeneye isukari kugira ngo anywe icyayi, wibuke ko akeneye imiti, ukeneye umufashe kwikorera umusaraba, byibuze umufashe mu marangamutima ye. Twige kwikorera imisaraba. Si wowe uzawubambwaho, ariko byibuze ufashe mugenzi wo kwikorera umusaraba. Nagira ngo turebe imwe mu mibabaro Yesu yanyuzemo. Harimo kugambanirwa, kugirirwa nabi n'abantu yagiriye neza. Yuda yagambaniye Yesu kandi ntacyo yamuburanye. Hano yagira ngo yifatanye n'abantu bose bahura n'akagambane. Isi ntigira ukuri. Isi ntigira ukuri, kandi bimvuze biba hanze no mu itorero birahaba, aho benshi bagiye nubwo baba batari mu kuri, aricyo cyemezo gifatwa, ariko mu by'ukuri harimo akagambane. Abagambaniwe barabyumva, mu isi akagambane karahaba. Hanyuma Yesu yahuye n'uburibwe bw'umubiri. Umwami Yesu yatobowe ibiganza, yambara amahwa mu mutwe, kubiswe inga, ibiboko birimo ibyuma. Ibyo bintu Yesu yumvise uburibwe bw'umubiri. Birashoboka ko dukurikiye muri iyi nyigisho, umubiri ukubabaje, ufite ingaruka z'ibyakubayeho, Yesu azi uburibwe bw'umubiri. Azi gukubitwa, azi gushenjagurwa, azi uburibwe bw'umubiri. Ikindi, Yesu yanzwe na leta, yangwa n'idini, yangwa na rubanda. Ubutegetsi bw'i Roma bwamuciye urubanza, buramukatira urubanza rwo gupfa. Hanyuma abayobozi bakuru b'idini nibo bamutanze. Yesu ntabwo yagambaniwe n'abapagani. Mwibuke ko Pilato yari yakarabye agatangwa n'abatambyi bakuru. Idini ririca, ntabwo ritanga ubugingo. Yesu niwe utanga ubugingo wenyine. Hanyuma abantu barasakuje baravuga ngo nabambwe, amaraso yazatubeho n'abana bacu. Yesu azi icyo ari cyo kwangwa no gutereranwa. Yesu yanzwe n'idini, yangwa na rubanda, yangwa na leta. Hanyuma Yesu azi isoni zo kwambara ubusa. Umwami Yesu yabambwe yambaye ubusa buri, nta kintu kimwe yambaye. Byari ibintu biteye isoni. Yesu yemeye kwambika ubusa kugira ngo yifatanye n'abantu bose bazahura n'ikimwaro. Isoni no kwambika ubusa mu bantu bazi Yesu azi ikimwaro icyo bivuze. Nagira nkubwire ko ikimwaro wanyuzemo, isoni wanyuzemo, Yesu ashobora kuzumva. Ni we wenyine yagera ku ndiba y'amarangamutima yawe, yagera hasi ku mutima wawe, akumva ikimwaro n'agasuzuguro wahuye nako. Yesu yakumva. Hanyuma ibintu byose Yesu, ibibi byose byashizwe kuri Yesu ku musaraba. Yikorera ibyaha byacu, yikorera imibabaro yacu. Hano ngira ngo mbibutse ko Yesu ataje gukiza ibyaha gusa, yaje no kuvura imvune z'umutima. Nagira ngo mbibutse ko hano Yesu yabambwe hagati y'ibisambo bibiri. Kimwe kiramutuka, ikindi kiramuhumuriza. Mwari muzi ko buriya abatubona bose bazi ko tubambye, bazi ko twese twakijwe turi ba murokore. Ariko hari abantu babambye batukana. Hari abantu wagira ngo bashinzwe kongerera abandi umubabaro. Hari abantu tubambanywe ariko tukabambanwa badutuka, kandi bari hanze bo bazi ngo twese twarakijijwe. Yesu igihe yagera ku musaraba, isi n'izuba byananiwe kwakira imibabaro ye, kuko yari yambaye ubusa. Izuba ryifuka mu maso, haba ubwira kabiri, ibitare birameneka, binaniwe kwakira uwabiremye.
mu mubabaro ungana utyo. Umwenda ukinze ahera ucikamo kabiri. Akazi k'abatambyi kari karangiye, kuko hari haje umutambyi mukuru yemeye kuba n'igitambo, yinjira ahera, yinjira nyaye maraso. Nagira ngo nkwibutse ko ubu twese turi abatambyi mu bwami bw'Imana. Ibisigaye ni inshingano, ariko usibye Imana, Imana ishobora guha umuntu mu buryo budasanzwe, yenda akayobora abandi, ariko umwenda ukinze ahera wacitsemo kabiri. Turi abami, turi abatambyi mu bwami bw'Imana. Abizera twese tunganya agaciro, dukwiye kumva abo turi bo muri Kristo Yesu. Yesu nubwo yabambwe nk'umunyabyaha, ariko hejuru ye hari handitse ngo ni umwami w'abami, ni umutware w'abatware. Nagira ngo ujye uha agaciro icyo Imana yakuvuzeho. Umubabaro wawe ntukwibagize ko uri umwami. Kandi nagira ngo nkwibutse ko ku musaraba si bwo buturo bw'abami. Oya, ku musaraba ni inzira umuntu anyuramo gusa, ariko ikindi gihe amavi yose azapfukama, indimi zose zizahamya ko Kristo ari Uwiteka. Yesu yashinguwe mu gituro, bamutije imva, bamushingura mbere ya saa kumi n'ebyiri za nimugoroba ku wa gatanu, kugira ngo isabato itamusanga ku musaraba. Biratangaje ukuntu bamubambye vuba vuba, bakamwica vuba vuba, kugira ngo isabato itamusanga ku musaraba. Iki kintu ni ikintu kigoye kumva mu mutwe, ukuntu abantu bagwanisha akagidini kuruta kugwanisha akagy'ubwami bw'Imana, bakica umwami w'isabato, bakica Yesu kugira ngo batanguranwe n'isabato. Iyi ni imyumvire y'idini, ntabwo ari imyumvire irimo ukuri, ariko abantu benshi babayeho ubu buzima aho bakora imirimo y'idini kuruta gukora imirimo y'Imana. Hanyuma ku wa gatandatu Yesu yiriwe mu gituro, ariko ntekereza ko atari yicaye, yari operasiyo ikogwa buhoro. Ariko Satani yambuwe imfunguzo. Mwibuke ko kera abera barapfaga bakaba bari kuzimu, kandi aho bari Satani yashobora kuhagera. Ariko Bibiliya ivuga ngo yaramanutse ngo abwira abera ubutumwa bwiza. Ntekereza ko Yesaya yaramuhanuye afata amubonye n'abandi. Ngira ngo uwagiye nyuma y'abandi yari Yohana Umubatiza. Yaravuze ati, ngewe nsize mubatije, umwe mwahanuye kuva kera, ngewe nsize mubatije. Ngira ngo hari hashize iminsi Lazaro amuhamagaye, hanyuma bagiye kubona, babona umucura batunguye, babona ngo ababwira ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, ababwira ko ari we Mesiya bahanuye kuva mu itangiriro gatatu cumi na gatanu, gukomeza kugera agiye ku musaraba. Yari inkuru nziza. Ntabwo nubwo kwa gatandatu ku isi abantu bari bafite umubabaro, bari batazi ibiri kuba, ariko Yesu yarakomeje akazi. Kandi mwibuke ko abantu benshi bajya bavuga ngo Yesu yagwanye ngo na Satani, nta ntambara yabaye, kuko Yesu yaravuze ngo umwami w'isi ntacyo afite muri njye. Ni ukuvuga ko Yesu ntabwo yari Imana, ntabwo ashobora guhangana n'ikiremwa aricyo Satani, ahubwo habaye ihererekanyabubasha. Yamwambuye imfunguzo mu gitondo cyo ku cumweru. Rero abagore babyukiye kureba uwabakoreraho igitare ngo basige umurambo. Hano harimo ikintu gikomeye. Uzi gukunda Yesu kugeza igihe umukunda n'umurambo we, ukamukunda yanapfuye. Dukwiye kumukundisha umutima wose n'ubwenge n'imbaraga. Hanyuma Yesu yarazutse, azukana ubutware, azukana ubwiza. Yahuriye na Mariya mu busitani hafi y'aho yari yashinguwe. Mwibuka ko yiyeretse n'abigishwa mu nzira ya Emawusi, abonekera abigishwa. Yesu yarazutse, ni imva ye irarangaye. Izindi mva zose ziracyafunze, ariko imva ye irarangaye. Kuzuka kwe byari igitangaza. Ntabwo yazutse wenyine, yazukanye n'abera bose, kuva kuri Abeli kugera kuri cya gisambo cyo ku musaraba. Yarabazukanye kugira ngo bitazitwa amagambo. Babanza kunyura mu mujyi Yerusalemu, bakora defile. Bibiliya avuga ngo barabareba, barabamenya. Muribuka ko ahura na Mariya muri bwa busitani, yaramubwiye ngo ntunkoreho, mbanje kubatwara kwa data, mwebwe tuzahurira i Galilaya. Mu by'ukuri nagira mbabwire ko urupfu rwa Yesu si amagambo. Yesu yarazutse. Abashakashatsi b'Abayahudi n'Abanyamerika bakoze ubushakashatsi ku rupfu rwa Yesu, bapima ADN yo ku musaraba, bapima agatambaro bamuhanaguje,
bapima mu mva basanga koko yarahajyamye. Bagira ikibazo gusa kuko batarabarokore, bibaza uko yazutse mu mva, kuko ibuye ryari rikinze imva ya Yesu ryapima toni 2600. Bakavuga ngo nta muntu umwe yasunika toni 2600 ari wenyine. Konkiriziyo yabo aravuga ngo imbaraga zamuzuye mu mva ni force magique. Nagira mbabwire ko Bibiliya itanga igisubizo ko mu gitondo kare kare marayika yaje agakuraho igitare akacicaraho, hanyuma Yesu akazuka. Imbaraga zamuzuye ziracakorera mu itorero, ziracakorera mu bizera. Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zawo zidukoreramo ziri. Imana yashakorera mu bizera, turamutse twizeye imbaraga zayo zakora imirimo itangaje. Nagira ngo mbibutse ko izo mbaraga ni nazo zizazamukana itorero, nizo zizatuma abera bazuka. Izo mbaraga zamuzuye ziracakorera mu bizera, zishobora kuzura ubuzima bwawe, zazura urugo rwawe, zagufasha gutsinda kamere ikugora. Izo mbaraga zirashakorera mu bizera, zahicerekeza ubuzima bwawe uramutse uzizeye. Nagira ngo muri iki cyumweru cy'umubabaro twarebaga, nagira ngo dusenge tubwire Imana ngo Mana, urupfu rwawe rukorere mu mubiri wanjye, umpe guhinduka kuri kamere, guhinduka ku ngeso, guhinduka mu myumvire, gukora ubushake bwawe, uzaba usenze neza. Nagira ngo dusengane. Data, mu izina rya Yesu, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe. Wemeye gupfa muri iki cyumweru, wahuye n'umubabaro ukomeye kugira ngo tugirirwe neza nawe. Fasha buri wese kugira ngo mushoboze guhinduka kuri kamere, kandi mushoboze kumenya icyo wamuremeye, abashe gukora ubushake bwawe. Ineza yawe nibane natwe, uduhe ibihe byiza, ukomeze kwiyerekana. Kandi abahuye n'imibabaro itandukanye, Mwami, wemeye kwambara ikimwaro, wambara isoni, wambara ubusa, urashinjagurwa kugira ngo tuzabeho turuhutse, kuko imibabaro yawe ariyidukiza. Ndagushimiye ko utaje kudukiza ibyaha gusa, ahubwo ushobora no kudukiza imvune zo mu mutima. Bana natwe kubw'urukundo rwawe, mu izina rya Yesu, amen.